ubwoko bwacu bw'abanyamurenge uko urakorerwa ubwicanye iriya muri Kongo. Ibi bintu bibona gute cyabwe ubifata gute? Ikintu cya mbere nabanza guheza pole ubwoko bwacu muri rusange. Ariko cyane cyane abatuye mu Minembwe. Sinavuga abatuye hanze ya Minembwe. Ariko cyane cyane abatuye mu Minembwe. Ni ukuvuga ngo ubwo kubacu buri Minembwe nibihangane, hari umunsi Imana izabirangiza. Twebwe ubwacu nkuko tubibona ni ibintu bitangaje, ni n'ibintu ku giti cyawe unanirwa no kuvuga bitewe nuko nawe abantu barumiwe. Niko nobyita kuva bira bintu bibaye byakanze imitima ya benshi. Abantu benshi barikanze, abantu benshi barwaye, nikihahambuka mu bitekerezo. Kubera ko ibi bizabe iwacu ni ibintu bitangaje. Ibyagendaga biba byabaga kera tutaravuka, tutaramenya amakuru, tutaramenya ibitekerezo. Ariko kubu nyine tugeze amaginga ya ngaya, tuzi ibitekerezo, tureba tumenya neza kumenya ikiyakiba ngo nikimeze gute. Mu by'ukuri ntabwo byatunejeje, nta nubwo imitima yacu iri hamwe. Kubera ko iwacu barapfa umusubirizo, bapfa uko buke n'uko bwije, abana barababaye, abana barara hanze, ababyeyi nuko, nta muntu n'umwe ufite amahoro uri muri Minembwe. Niyo mpamvu rero twebwe byatuguye ahantu mu buryo muri twe tutishimye, taguwe neza. Yego. Ariko mukabona bino bibazo biterwa n'iki, bikomoka he? Kuko abantu bahora bavuga ibibazo bibazo ibibazo ariko ntibabashe gutanga igisubizo cyaho ibintu bituruka. Urabizi igisubizo Imana nikizi. Ariko kandi turebye nk'abantu twebwe, akenshi tugenda dukurikirana amakuru itangazamakuru. Ariko iyo urebye muri wowe, urashobora kubona ukabona ukamenya neza naho byaturutse. Nkurikiranye cyane uko bakuru banje bagiye bavuga, cyangwa se abankuriye mu byo kubitekerezo n'imenyere. Tubona ko terwa politike. Politike niyo iwacu amira kuriya kundo. Kandi iyo politike ni politike neza izwi yanditswe icyaratirategurwa. Niyo ihaye dukura biriya bintu. Nubwo akenshi abantu bagenda bahakana ibintu, kandi ibintu bigaragarira amaso y'abantu. Mu by'ukuri titwari kuvuga ku Rwanda rurimo. Rwanda niko rubidukora biriya bintu. Niyo ukorana n'abakongomani cyangwa se muri kumwe n'abakongomani, rimwe na rimwe wumva bavuga ngo nyamara twebwe twari twarashakanye n'abanyamurenge cyangwa n'abanyarwanda niko batwita. Atari ko politiki yaje kuduca mu bice bibiri, kandi mu by'ukuri wabireba nawe ugasanga niko bimeze. Ni ukuri ni politiki niyo dukora biriya bintu. Bwana Gatunze, umuntu ntiyahita yibaza u Rwanda ni igihugu kinini, abanyarwanda ni benshi, wavuga ngo abanyarwanda bose bafite uruhare mu bibazo by'abanyarwanda? Sinovuga ngo n'abanyarwanda bose, ntabwo ari abanyarwanda bose. Kandi mu by'ukuri iyo twe tureba cyangwa uyu utekereza nawe ubwa nzani si perezida Gisekta atowe. Gisekta umunsi atowe nta munyamure nta mu perezida n'umwe mu butegetsi bwa Kongo wigeze wemera umunyamurenge ko ari umunyarwanda, ko ari umukongomani. Ndawe usibye gusa Gisekta wenyine. Gisekta yaratongwa arangiza ahagarara muri Amerika, aravuga ngo abwira abakongomani bagenzi biwe cyangwa se bagenzi bacu, arababwira ngo abanyamurenge ni abakongomani. Ikimenye imenye reba za bene ukuntu babapfa, kuyagaze za bene kureba ukuntu bimeze, asanga inkomere nyinshi n'abana b'abanyamurenge. None se ni gute umuntu yopfira igihugu kitari ciwe ataba ngo abona abakongomani? Ariko umunsi yari atashe mu Rwanda, umunsi banaga bakabarebe nani, hariho abayobozi b'u Rwanda bageze Kinshasa. Mu by'ukuri niwo munsi biriya bintu bitegurwa. Uwo munsi iwacu haba imidugararo, haba ibintu bibi kugeza n'amagingo n'aya ngaya, niho byavuye, ntahandi byavuye. Mu by'ukuri ubitekereje ubirebye neza, ntahandi niho byavuye rwose. Yego. Wari ukomoje ku kintu kijanye no kuvuga ngo ntabwo tuzi wenda igisubizo ni ku Mana, ariko ubona haswa k'umuntu ubona ari iki kintu cyoza n'igisubizo cy'ibi bintu, ubona igisubizo cyova hehe, niko abantu bakora kugira ngo bave muri ibyo bibazo wahoze uvuga? Urakoze cyane. Burya bazacumbwire ngo akimuhana akazi imvura ihise. Ubwoko bwacu ni ukubanza bagafungura amaso
bakamenya neza ikitwinjirira niki ikidutejeje ibi bintu byose ni ikinyabake bakabanza bakiga bakakimenya bamara kukimenya bakicara hasi bakiga bakabonse twakora iki ko twamenya umuzi w'ibi bintu umuhinzi yahinze yamara agatema agahinga harigeza kubitaga kubita isu inani ibuye no kuvuga ngo bamaze kumenya neza hantu ibuye riri kuko isuka imubwira hantu ibuye riri iyo umunyamurenge rero yicaye hasi akamenya neza uha umwica ninde uha umurwanya ninde no kuvuga ngo nibintu bigomba gukemuka kuko bamaze kumenya neza aho ibintu byabigenda bituruka kuko imbabazwa na kenshi cyane ibintu bagenda bakora hari gihe usanga itangazamakuru bavuga umuntu akavuga ati yeme tumazwe na FPL karabwira ubwoko bwacu mu byukuri tutazi n'urugero wareba Marihemu bukuru ukuru yatangiye yavuga ibyo akoraga ibyo yavugaga aho yaguye mu Rwanda mu gihugu gifite umutekano none se ni gute tuvuga ku Rwanda ariko rutumaze kubera bira bintu aho reba uyu mwana wapfuye afite umugore hano muri Amerika uyu mwana yishwe niki yaguye mu Rwanda kandi gifite umutekano yishwe niki n'umunya politike se sumya politike muzukuri ntaki nige yigeze avuga na kimwe kwitangaza makuru ngo wende bavuga uyu muntu atangiriye aca kutu kuzamura ubwoko bwabo cyangwa se wenda kumena ibanga y'ubwoko bwabo urukumva niyo mpamvu rero nta gukeka kundi guhari tubiterwa na FPL niyo idukura bira bintu kuko urebye muri byura asenyutse gute byura asenyutse bitwe na FPL yayisenyuye sivuze ko abanyarwanda bose ariko na gatsiko ka FPL nokuvuga ngo FPL nimba ariyo yaje gutabara abanyabyura muri byura yamara wewe umuturage warasaga umuzimbabwe agahunga ukarasa umukongomani agahunga barabazayirwa ni gute umusirikare aje akaba ari uhunga kandi umusivire ari yarasaga umuturage nako umuzimbabwe ihagaragara umuzimbabwe yamara agahunga ni gute ibo bohunga abasirikare kandi abasivire bataza bahunga cyo kwereka ko FPL iri inyuma biriya bintu byacu gusa twebwe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ture dushatse tworeka gutuka bavuga FPL nje niko mbitekereza muri njewe FPL uyivuga aratubwira ibanga twicare dutekereze ese iyi FPL muzi ukuri niba idukorera kandi ndabizi neza ko ariyo n'ubundi bikora tumenye neza ese twakora iki kugira ngo FPL tuyigobotore mbabazwa nuko ubwoko bwacu muzi ko intambara 94 hari abana b'abanyamurenge bakoze igisirikare cy'u Rwanda hari abana b'abanyamurenge batabaye FPL kandi muzi ukuri bafata u Rwanda bamwe babibimuga ni bimuga n'ubu nyine ubabajije icyabambugaje bakubwira ko FPL ari igisirikare bakoraga izagashora izagabiro ariho benshi bigiye ndetse n'abandi bigiye muri Uganda kandi muzi ukuri bafasha u Rwanda kubohora igihugu cyabo ariko sinzi rero ubunyine impamvu tutokwicara hasi wewe nk'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ngo dutekereze ese FPL ko twayifashije twamara kwifashya bagafata igihugu cyabo ese ubunyine bimeze gute aba bantu tuzabikuraho gute ariko twereka kugira ngo kubashigikira hari abashigikiye hari n'ababanze bavuga ukuri kukaje hanze ariko nimureke twese duhagare ku mugozi umwe tumenye umwanzi uwo ari we ahaturuka tubara kumenya umwanzi ahaturuka tuzamenya neza uko tumurwanya uko ariko yego ese kubera iki hari igihe abantu nabo dutumira twebwe bakavuga ibibazo bakavuga ko umuzi ari FPL babivuga abanyamurenge bene wacu bene wanyu bakabahagukira bakabarwanya bakavuga ngo bakabasebye ni ubona biterwa n'iki aha urakoze cyane kuri icyo kibazo ndagira ngo mbwire bene wacu njewe muzi ukuri ndi mutoya ntabwo ndi mukuru ariko urubyiruko cyane cyane nje nirwo nubwira bene wacu tugira imyumvire mibi tugira imyumvire iri hasi biteye ubwoba kuko imyumvire iri hasi umuntu nakubwira aho uri busitare akakubwira ngo ahantu inozira ntuwicemwo muzi ukuri ntukamugaye uwo muntu arakubwira ibintu byiza kuko nitwumva ngo bavuze ngo FPL ngo bayivuze nabi ngo bavuze gute nuko neza umuntu uvuga FPL aba bizi neza bihagaze bavuga ngo nukuri FPL niyo itugira idukora bira bintu nababwira ngo mureke dushire hamwe dutegere ibivugwa hirya no hino hanyuma tuyungurure tureke kwanga abantu
no kubita abasazi ngo bavuze FPL. FPL si mwene mama si mwene data. Tasa mufite mu Rwanda. Nta mu Rwanda simba fite isambu. Mu Rwanda simba fite muyomba. Aho tuvukana. Isambu nyifite mu Minembwe. Mu Minembwe nihi wacu. Niho nzaba ngatuza kagira amahoro n'umutekano kubera ko nzoba ndi ku butaka bw'iwacu ndavukiye. Bwasoko kuri nasoko kuruza. Ndese ndaje mu Rwanda ndavugira u Rwanda ngo nimara nzogira umutekano se nta mutekano nzobona nta mutekano nzogira narimo gusiba cyo bashaka no kugira ngo tuje mu Rwanda cyo kuruturamo uri kumva neza ariko rero ndabwira umunyamurenge wese aha wari mureke duhaguruke dufate ya mbere ntawuzo duheza amahoro iwacu ntawuzo zaniterambere iwacu nta muntu iwacu numwe uzo twubakira iwacu usibye gusa wewe wenyine umunyamurenge wenyine uzohaguruka kiyubakira iwabo akihesha agaciro akiha umutekano wose ni wenyine umunyamurenge gusa ku giti jiwe ntawundi n'umwe ategerejeho bukiriro nta n'umwe yego watubwiye ko bukeya wakoze ku kantu uravuga ko wari umusoda bitubwireho nabyo wabaye umusoda kuva giheki kugeza giheki urakoze igisika nayikozemo igihe gitoya nubwo atari kirekire nzani kuko ninjiye igihe cya masunzu kandi masunzu n'abanyarwanda izo ntamenyeye aho ngaho kwa masunzu ni ibihe ntabyo ntazomenya habe nubwo yego nabanaga n'abakuru banje bakoze icya mbere yanje nasanze mwa ari nararibonye ari nabo bagiye bakorera u Rwanda ariko rero masunzu yagiye mu ishamba hunze iki abanyarwanda kandi muzi ukuri nta mutekano abanyarwanda bigeze baduhereza njewe yego nibwo nagiye mu gisirikare cyo gihe nibwo nakoze igisirikare ni nabwo nicyo cyamba ndahandi wenda kure ariko natangira ihe cyage cya masunzu muri FRC hari igihe cyo gihe uza kukivamo gihe emeritus niki igisoda cyakwigishije kurusha ibindi byose igisirikare cyanyigishije ibintu byinshi ariko ikintu navuga cya mbere cyanyigishije numva cyane nyamukuru ni ugukura mu bitekerezo kurya umuntu wakoze wabayeho umusirikare usanga akenshi akuze mu bitekerezo ntaba akiri umwana habe nubwo akenshi kurya niko nimpa wazavuga ngo ntukabaze umuntu utwaye imbunda imyaka nubwo usanga ari urudogo rutwaye imbunda tukarubaza imyaka kuko icyamuteye gufata ya ntwaro kirahari kandi ubwenge bwamuhaye kuyifata ntabwo ari ubwenge bwacana n'ubwenge bwa kigabo nimva nkubwira ngo harya naho ku ibitekerezo bizima bingura mu bwana bikakuza mu bitekerezo nimva mvu naje ubunyine mpa mbwira ngo bene wacu duhaguruke tumenye iwacu tumenye uzatugwanire nitwe twenyine tumba kwigwanirira kuko urebye cyangwa cy'amasunzu hari reka hari umwana umwe nigeze kugwanira mu mibunda ndagira ngo nisize umutwizi kubiganira ibyo ngibyo bigeze kumusanga ku musozi aragiye abanyarwanda cyage bahingaga amasunzu ari mu ishamba ngo bamare umwana bamucaho aragiye bamamucumita icumu mu kibero irahuruka rifata hasi none nk'uwo mwana ntiyari politisien ntiyari umusirikare iyo wasanga atari afite na se w'umusirikare cyangwa na mwene wabo none nk'uwo mwana arazirike yaziraga iki niyo mpamvu abatumaze ari abanyarwanda FPR nitumaze muzamubona ko bari ku kibanda mu Rwanda buri munsi niyo mpamvu rero ntawureka gukeka ko FPR ari itugire kuri biriya bintu yego wihana gatunzi rero turagushimiye ku kiganiro tugiranye yego murakoze cyane ibiganiro byacu ntibiteze gushira ngo uko duhora tubivuga nakagaruka ku buhanga bw'ibyuma twari kumwe na Nyamukunzi njewe nari Professor Rutikanga ambasaderi w'umurenge iyi ngiyi yari One Africa TV tubonane ubutaha ciao ciao.